Ndi kubabara, ngira ngo ejo bundi nababwiraga ku by'ubujura bwateye, bwafashe indi ntera. Noneho ejo bundi nagize gutya, bari njye wiyibasha niba 2000 njya kuguramo agacupa nk'umuntu w'umugabo, ibintu byo kwisiga gikoto nari mbirambiwe, mbanguzeho amavuta meza nk'aya ngaya. Ariko ntabwo aricyo kintu kiri kumbabaza. Ikintu kiri kumbabaza, ngira ngo ejo bundi nababwiye neza ko naguze imbwa yo kujya indinda abajura. Mu gitondo nabyutse nsanga ya mbwa abajura bayibye. Abanyarwanda turababaye kubw'iyi kipe yacu ihora itsindwa pe. Nk'uko umutoza w'ikirenga yabitwemereye, batuguriremo televiziyo muri bije yose bahemba bari abakinnyi, baze bicare bashake imirimo y'amaboko bakore, bashake ikindi kintu bakora, nabo tujye turebana match zo hanze, baninjoyinge, bararyoherwa, aho kugira twirwe tubabaye. Ni ukuvuga ngo nibajya bahamagara ikipe y'igihugu, tujye tuvuga tuti akarere ka Gasabo kari buze kudukinira ubu ngubu n'Abagande, akarere ka Gasabo kagenda gakine n'Abagande, n'ubundi gutsindwa ntabwo byabananira. Ikibazo gikomeye kizaba igihe akarere ka Nyagatare kaduhagarariye na ziriya nkoni, bazajyana inkoni mu kibuga, umupira uhita uhagarara.